niyo ntambwe yabagabo dore ibyacu twikoreye niyo ntambwe y'urugero umusanzu w'umugabo niyo ntambwe y'urugero mu ruhame rw'abagabo yuri inkongi y'umuriro Seka, bagache, katwa bireka, bukaranga sukureka, buburyo esukuneka. Araba jabadu seka, bagache, katwa bireka, bukaranga sukureka, buburyo esukuneka. Amati kunurugomo, imipanga nimihoro, ingota nimiriro. Igitondo cyiza kubari muri Amerika, igitondo cyiza kubari muri Canada, umunsi mwiza abaherereye ku yindi migabane y'isi, ndabaramukije cyane, mbifuriza amahoro y'Imana n'umukunzi wanyu Mako, ndagarutse muri cya kiganiro, amashimwe, ubutumwa n'ibitekerezo byanyu. Uyu munsi rero ntabwo ndibuze gutinda cyane, gusa nakamwe iminsi yose nakamwe imwe, ndagira ngo rero nshimire aba bantu bagerageje kwitanga, abantu bagerageje kuba ati natwe urugamba tururiho si urwaye wenyine. Shimira umuvandimwe ari hakurya ya Kanyaru twavuganye wanyohereje ubutumwa bwawe kuri audio ya telefone. Niba wibuka neza hari audio wanumiye ifite iminota hafi 7, ntabwo nshatse kuvuga undi muntu wanyohereje audio nawe uri mu Burayi iyo turi buze kwikira nayo ifite iminota 7 ngira ngo n'amasegonda 6. Abo bantu bose rejo twaravuganye kandi mbifurije gukomera muri uru rugamba. Sa ubu ngubu rero ndagira ngo tugane kumashimwe, amashimwe y'umunsi rero ndatangurira ku muntu bita 8-1-1-8 TCW. Ubutumwa bwawe bwamaze gushika, ndamya ko uri kugorana ni Mako n'amaguru ya Mako naho ubundi ndagira ngo ngushimire rwose n'abahari bagushimire uherereye aho haruguru za Toronto cyangwa za Ottawa ntumbaze. Ubutumwa bugira kabiri rero n'ubw'umuntu ari muri Gambia ejo yaranyandikiye no mu kiganiro cya mu gitondo arambwira ati genda yiteguye. Ubwo rero
yongeye no kumpamagara ambwira ati bite ko nshaka kohereza ubutumwa namubwiye ko agomba kubanza kwitegura ibintu bimaze kuba tayari noneho akagira gute akambwira ngo nditegure kantume ubwo rero Gambia wowe ufite 8 1 5 5 6 NC numara kwitegura umbwire niba ukoresha West Union cyangwa bya bindi bya momo mukoresha ngo muri Afrika urambwira ubundi nkweke aho ikigega kire ubutumwa rero bugira gatatu n'ubwo umuntu witwa 8 1 9 3 0 6 NA ari muri Australia we tuvuganye rwose akanya gato cyane ti ni mako turi kuvugana nti nibyo rwose bite bite ko nanye ndagomba gusigara muri rugamba ndamubwira nti ntugire ikibazo rwose ndahari kubera ko izi code mba nzicaranye nahise muhereza 8 1 9 3 0 6 NA ngira ngo wiyumvise tumaze kwandikirana nanagushimiye kubera ko tumara kuvugana message zawe ugahita uzikuraho nibyo byiza ari igihe ubana n'umuntu mu nzu ugira ngo ni umuntu kumbe ntabwo ari umuntu ni kinyamaswa makwakwa ndagira ngo rero tuvugane neza kubijyanye n'iyi code iyi code ntabwo itizwa nkuko nabivuze ejo narabivuze ko iyi code ntabwo itizwa iyi code ntabwo ubushobora kunsaba indi iyi code noneho ifite ikindi kintu kigenderwaho hari abantu banyandikiraga muri abantu wakoreshaga messenger cyangwa ubundi buryo ugomba gukoresha noneho uburyo bwa telefone yawe niba ushaka ko hari ikintu ndibuze gukora ntabwo nzaba ngitanga code kuri nta kibazo mbifitemo ariko nshaka ko telefone ikoreshwa ako kanya niba ugomba kunyandikira kugira ngo ngorize ya code mwabyumvise rero abakoreshaga messenger nta kibazo harabona sabye nimero zabo za telefone barazimpaye mwese ariko messenger ntabwo ari ikintu nshobora kwiringira kubera ko ushobora kuyikoresha uvuye kuri computer yo kuzajya kwishaka ntabwo ari ikibazo ikindi nshaka telefone ihoraho telefone umuntu ashobora kwitabaza umwanya ari wose uwo muntu turi kuba mu rugamba muve mu bwoba kuko ubwoba ndabubabonamo kandi ubahiga we ntabwo bafite ni mwebwe mutize umurindi muve mu bwoba kugira ngo uru rugamba rwihute bari bafite ikibazo cy'uko izi code ibiki n'ibiki izi code ndagira ngo mbabwire ko iyi code ntibatera ubwoba ni nk'uko izina ryawe ugiye mu rusengero bwa mbere nta wundi muntu uhazi bakakubwira ngo tomboza izina ry'abantu batanu byibura ntabo wamenya bagahagarika abantu imbere uri umushyitsi utarigeze ubareba nta cyanditse y'amazina yawe bakakubwira ngo uyu yitwa nde ntabyo washobora niyo mpamvu rero ibi by'amakode muzibike amuvandimwe rumaze kumara ati iyi code se nihoraho ihora iriya code mba nguhaye mba nyiguhaye biba birangiye ikindi hari abantu rero mugiye gutangira kujya mubona acte de remerciement zivuye ku ntarumikwa mugiye kujya muzibona ngiye gutangira gukora ndi kwitegura kwa ngo nkore urutonde neza kugira ngo buri muntu wese icyo yatanze cyandi ku muri acte noneho ngire nohereze nange bayinkorere mu izina ryawe ubundi ubone urwo rupapuro rw'umutsindo urwo rupapuro ugomba kurubika kure ugomba kuba utari wa muntu ujaraje ugomba kurubika kure kuko ruba ruriho uwarusinye uriho igitsigi cy'amafaranga batanze uriho murabyumva namwe ubwo rero ndagira ngo mubyumve neza mubizirikane kandi ntimugire ubwoba gusa mwirinde izo code ni izanyu nta wundi muntu muzisangiye ntagiye kure mu kiganiro cy'uyu munsi nababwiye ko ikiganiro ntabwo kizajya gitinda nibuka gushimira abantu bose bitanze bagize icyo batanga ku ikubitiro kuko nibo bari kubyara abangaba nshimira umuntu nise Dallas rwose wumve ko wabaye uw'ikubitiro nshimira umuntu uri hariya uri aho ngaho muri Arizona nshimira ra n'abandi bose bakurikiye baho hayo ba bo muri Canada bo muri mu France abo muri UK abo muri Suede abo bose ndabashimiye kubera ko n'iby'igiciro kubera ko mwabaye mu bantu bikubitiro bose ariko akarusho ngashimira raho muri Houston we witanze abandi ngo bashatse impamvu n'uyu munsi ndacyabahamagara kugira ngo bagire icyo bakora ubu dufite inzira nyinshi cyane zo gutangaho amafaranga ntago ari ngombwa guhereza mako nababwiye ko abantu bahari urwitwazo rero ntarwo rwose
Nshimire kandi abantu bari mu Rwanda bakomeje kugira bati urugamba ntiturusigaramo. Muri make rero ndashimira abandi bantu bari za Uganda, abantu bari za Congo, abantu bari Senegal, abantu bari muri Yaounde muri Cameroon, ndashimira abantu bari muri Zambia, ndashimira abantu bose Australia, ndashimira abantu bose bagerageza kwitanga kugira ngo urugamba rubu rwacu ubwoba mu gushire. Ntabwo tugomba kugira niba utwica tubwira ko agomba kutwica izuba riva. Nta mpamvu kwitabara n'izuba riva. Areka nze numve ikindi kintu. Numve ko nabasigana ubutumwa bw'umuvandimwe, uyu muvandimwe rwose. Uyu muvandimwe numve ko ubutumwa bwe nisanga budahindurijwe ndahita mbukupa noneho ubwo nzabutanga ejo. Hagataho rero ndagira ngo munyihangane rwose kubera ko ngiye kubasezera ndabasigana ubutumwa bw'umuvandimwe mu kiganiro cy'ejo ubwo navugaga ku by'amadini amari cy'abanyarwanda nanagarutseho kuri ya magambo avuga ngo uburyo amadini Ekleziya Katolika nta kintu yigeze mara abanyarwanda iby'abasenyeri uko bishwe iby'uko hari umutwe witwa Interahamwe watorewe hariya mu Butaliyani we arabisobanura neza nk'umuntu wari urimo kandi wabibayemo avuga ko ari icyasha babambitse amatwi n'ayanyu n'ubwonko n'ubwanyu gucura urubanza n'ukwanyu. Ndagira ngo rero umuvandimwe mutega amatwi kuko ni umuntu w'ingirakamaro cyane n'abandi iba bajyaga baza bakatunyomoza babandi nahaye kujya baza bakadutuka bakagira gute bakaza. Uyu muvandimwe rero ni ingirakamaro. Ndagira ngo mwumve ubutumwa bwe hanyuma mbasezeje amahoro y'Imana abane namwe naho mu kindi kiganiro kizakurikira ibitekerezo by'amako cyangwa se ubutumwa amashimwe ubutumwa n'ibitekerezo byanyu. Murakoze musigarane n'ubutumwa bw'uyu muvandimwe. Bye.
ubwo rero iyo serire yatangiwe iyo serire specialize yatangiwe na ambasaderi ubarizi wa boravatiri icyo gihe niwe wategekaga niwe wari ambasaderi wo mu Butaliyani ubwo seje yari yo mu Bitari noneho kata barwanda yaje gufunguza ambasade tugira ambasade i Roma Thank you.